Kurikira ikiganiro The New Page kuri Radiyo Icyizere. Ok, mwaramutse neza ababyeyi? Mwaramutse. Mumeze neza? Twari turi aho mu gihe cya muri korona. Ko muvuze muti mu gihe cya korona, muri kubona hari impinduka zidasanzwe ugereranyije n'ubuzima busanzwe mwari murimo mbere korona itaraza? Turabona birimo bizamo buhoro buhoro, ntabwo ari nka mbere, kubera yuko dusigaye twaramenye kwambara ubupfukamunwa, tugahana metero, tukamenya gukaraba n'isabune n'amazi meza. Twabonaga rwose bitameze nka mbere. Ariko nyine nta kundi, ibihe tugomba kubyakira, tukagerageza kubahiriza nyine amabwiriza asabwa kugira ngo turebe ko iki cyorezo kizagira iherezo, kandi mu by'ukuri kizanarangira nta kibazo. Yego, tubifashijwe n'Imana kizarangira, dukomeza gahunda zo kuyirinda, tukihamza metero aho, tukambara ibisabwa. Rwose birimo biragabanuka, muri guma mu rugo birimo birarangiramo, sigaye tujya guhinga nk'uku, birimo birazamo rwose pe. Hanyuma rero turabagendereye, turimo turaganira n'abantu batandukanye ku ngingo igira iti: "Ese imibonano mpuzabitsina ikorwa hagati y'abantu bitegura kurushinga ariko batarashinga urugo, cyangwa se icyo twita avase?" Turimo turabibaza tuti: "Ese iyo mibonano mpuzabitsina ikorwa hagati yabo ishobora kugira uruhare mu gukomeza urukundo cyangwa se mu kurusenya?" Iyo niyo ngingo turimo turaganiraho. Birumvikana, nk'umubyeyi cyangwa se nk'umuntu mukuru ufite inararibonye mu buzima, hari byinshi uba uzi, hari amakuru uba uzi. Niyo mpamvu tuba tugize gutya tuti: "Reka twitabaze umuntu mukuru, tuganire nawe agire icyo yatubwira." Hanyuma wowe nk'umubyeyi nyine ufite inararibonye mu buzima, byanze bikunze ari byo uzi, ubyumva ute cyangwa se ubibona ute unagereranyije wenda no mu bihe byanyu? Yewe, ntakubeshye, ibyo ndi inararibonye, ibyo uvuze ni ukuri. Ariko rero ubu muri iki gihe nsigaye mbona ngo baratanga amavasayo, bagashakana abakobwa barabonanye n'abo bahungu bacu. Rwose kera ho hari hariho umuco wo kugira ngo mubane ntawabonye undi. Ariko ubu ngubu iyo mparara iriho, nta musore utwara umukobwa urebye ni 1%, batarabonana n'1%, kuko ibi bihe birimo birahinduka, ntabwo uyu muco wa kera ari wo w'ubu ngubu. Ese ubona byagira iyihe ngaruka ku mibanire y'abo bantu bakundana? Ese bya ingaruka, turibaza tuti: byagira ingaruka nziza cyangwa byagira ingaruka mbi? Njyewe iyo mbibona, mbona byagira ingaruka mbi. Nk'izihe? Iza mbere zo, ibyo birwara byadutse biriho, kera ntibyabagaho, ubu bireze. Rwose mbona mbega ari uko bimeze iyo. Ese twirengagije wenda izo ndwara, wenda mu rugendo rw'urukundo rwabo, urwo rukundo rwabo rushobora kuba wenda rwakomera cyangwa rushobora guhita rwaba rwasubira inyuma? Urebarebye abasore b'iki gihe, iyo umukobwa amaze kubona umukobwa, akenshi aramwanga akishakira undi atarabona. Iyo akubonye akenshi ahita akureka, niko mbibona. Ugategereza kuvuga ati: "Si uko umukobwa arabona akundana na runaka, aba mbona yarishakiye undi," naho ubwo aba yaramubonye ibyo ari byo byose. Muri make, iyo maze kuryamana bahita bashwana, urukundo rwabo baruhagarikiye aho ngaho. Baruhagarikiye aho ngaho uko mbibona. Bakishakira abandi, ukumva umukobwa yishakiye undi n'umuhungu yishakiye undi. Nk'umubyeyi birumvikana ntabwo wabura inama uha urubyiruko ruri mu rukundo kandi rwitegura kuba rwarushinga, ku bijyanye n'iyo ngingo yo kuba wenda baryamana mbere y'uko babana, cyangwa se icyo twita avase. Ni nk'iyihe nama waha urubyiruko? Rwose nanjye ndarufite urubyiruko, ariko iyo mbarimo ndababwira nti: "Ibi bintu mubireke rwose, biriya bintu ni bibi, kandi mujye mwirinda, mwicare mu rugo, umusore aza kugusura nanjye mbibone." Niko mbambwira n'abanjye. Ibyo rwose, iyo wagumye mu rugo niho ubona nawe ugira ihaniro. Ibyo byo gutembera ugafata amayira ukagenda umubyeyi atabizi, niho ubwo ubusambanyi bunaba. Turagushimiye cyane. Reka tuganire n'undi mubyeyi uri hano. Namwe turabanje kubasuhuza kandi tunabaha n'ikaze. Turabikirije, muraho neza? Muraba murakomeye? Turakomeye cyane. Hanyuma rero ngira ngo wumvise ingingo ndimo nga turimo turaganiraho. Uyu mubyeyi mugenzi wawe twari tumaze kuganira nawe, ngira ngo ingingo yumvise. Turimo turaganira twibaza tuti: ese imibonano mpuzabitsina ikorwa hagati y'urubyiruko ruri mu rukundo ariko nanone rufite intego yo kubana, iyo mibonano mpuzabitsina yagira uruhare mu gukomera k'urukundo rwabo cyangwa se mu gusenyuka? Nibyo turimo turibaza. Nawe nk'umubyeyi ufite wenda amakuru cyangwa se hari icyo ubitekerezaho ku buryo watuganiriza mu buryo bwo kudusangiza amakuru? Nyine ubona ko hari igihe umukobwa n'umuhungu we bakunze kugendana kenshi, hari igihe ashobora no kuryamana nawe yamutera inda agahita amwanga akizanira undi. Ibyo bintu bireze cyane. Ubwo rero mba numva nabagira inama y'uko bakumvikana bakazabana batabanje kugira, akazamuca inyuma yenda nyuma ariko bari kumwe. Bari kumwe. Afite n'aho yamusize, kuko iyo amaze kumutera inda ahita amwanga ntagire n'icyo amumarira. Ubwo rero aba amuhemukiye kandi agashaka undi, ugasanga asigaye arera umwana wenyine, yibaza ifu y'igikoma, yibaza iki, ntagire n'icyo amuha. Burya rero ntabwo ari byiza. None nta basore se waba uzi bagiye batera inda abakobwa, ariko igihe kikagera bakabashaka bakabajyana mu ngo cyangwa se mu mago nk'uko urubyiruko rubivuga? Nyine hariho umujyana, hari n'utamujyana agashaka undi. Abenshi rero hari amwe ababacyura n'abatabacyura, bose ntabwo ariko baba bameze. Usibye wenda kuba baryamana akamutera inda, wenda akayihakana, ni izihe ngaruka zindi zishobora kubaho nyuma yo kuba baryamana ariko batarabana? Ingaruka nyine habamo n'ingaruka z'uburwayi, iyo mitezi za mburugu, usanga nabyo bakurejemo uburwayi, na sida tutayibagiwe, ugasanga nyine ahise ayirwara yandura kubera ko atari we wenyine baba baryamanye. Hanyuma dusa nkaho tugana ku musozo. Bibaye ngombwa wenda ko baba bararyamanye mbere yo kubana, nyuma bakaza kubana, ese mu mibanire yabo hari ingaruka mbi byazagira cyangwa se hari ingaruka nziza byagira? Bigira ingaruka nziza kuko baba bakundanye. Keretse nk'iyo bashwanye nyuma, ariko ubundi iyo yaguteye inda akagucyura, burya aba agukunze. Noneho kuba urubyiruko ruri mu rukundo ruryamanye mbere yo kubana ariko bakazabana, ntacyo bitwaye? Ntacyo bitwaye nyine, iyo baryamanye akanamutwara atarinze kujya gushaka undi. Burya biba ari byiza iyo babanye, iyo baryamanye ariko akamujyana. Biratuma nyine tuhita tunibaza tuti: ese kuryamana mbere yo kubana hari icyo byamara wenda mu gukomera k'urukundo rwabo? Hariho nyine aho bikomera, hari n'aho bangana nyine, bose si kimwe. Bose si kimwe. None ni gute baryamana noneho urukundo rugahita, bamara kuryamana urukundo rugakomera? Ubwo byaba bitewe n'iki? Biba bitewe n'uko nyine n'ubundi baba bakundanye. Ubwo bagize, hari igihe baba bafite amafaranga, hari n'uwo batayafite, agahita amutati: "We nta mafaranga unafite, reka nirebere uyafite." Ok, turagushimiye cyane nawe. Natwe turabashimiye, murakoze. Kandi mukomeze mwirinde icyorezo cya COVID-19, mwambara agapfukamunwa, mukaraba amazi, munashyiramo intera nk'uko twabikoze. Ibyo turabyubahiriza rwose, kuko tutabyubahirije ntibyadukundira. Murakoze. Murakoze namwe.